Welcome, welcome. Ikaze kuri Grace hapo no Grace Channel. Nitwa Francine, uyu ni umwanya w'ikiganiro Itara ni Talenta. Ni ikiganiro cy'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo tara rimurika rikabasha kubona aha ya maso yacu atabona kandi by'ukuri koko by'ukuri iyi ijambo ry'Imana ritumurikiye tubasha kumenya ko dufite ingabire nyinshi kandi tudakoresha kandi gihe kiba kirimo kuducika. Uwabageze kuri channel ari ubwa mbere tuguhaye ikaze, urakoze kubana natwe. Insanganyamatsiko y'ijambo ry'Imana iravuga ngo tubeho ubuzima bwubaka abandi. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Nehemiya umutwe wa kabiri umurongo wa 18 kugeza kuri 20. Dusome n'umutwe wa gatatu umurongo wa 33 kugeza kuri 35. Nuko mbahishurira ubuntu Imana yanjye yari yangiriye ikanshyigikira. Nibyo umwami yari yambwiye byose. Nuko bavugira icyarimwe bati duhaguruke maze twubake. Niko gutangirana umwete icyo gikorwa cyiza. Sanabarati umuhoroni na Tobiya umugaragu umuhamoni na Geshemu w'umwarabu ngo babyumve baraduseka kandi baradusuzugura bavuga bati ibyo mukora ni ibiki? Mbese mugiye kugomera umwami? Ndabasubiza nti Imana nyirijuru ubwayo izaduha kubigeraho twebwe abagaragu bayo tugiye guhaguruka twubake. Ariko mwebwe nta mugabane nta munani nta n'urwibutso mufite muri Yeruzalemu. Aho Sanabarati yumviye ko twubaka inkike ararakara maze arabisha ahinyura Abayahudi kandi avugira mu ruhame rw'abavandimwe be n'ingabo zari i Samariya ati mbese bariya batindi b'Abayahudi bari mu biki? Aho ntibibwira ko biriya ari igikorwa cy'umunsi umwe? Mbese ye ari amabuye yahiye bariho batoragura mu matongo niyo agenewe kubaka? Na Tobiya umuhamoni wari iruhande rwe ararisongera ati ngaho nibubake da ruriya rukuta rwabo n'ingunzi imwe irwuriye rwahita rutengagurika. Ibyo ni ijambo ry'Imana. Yewe bakristo bavandimwe, iri jambo ry'Imana dusomye ni nyuma yaho abayisiraheli basubiye mu gihugu cyabo nyuma yo kujyanwa bunyago i Babiloni. Basubiyeyo Nehemiya we yari yarasigaye isuza haza umuntu uvuye i Yerusalemu Yeremiya ntawe Yeremiya ni Nehemiya. Nehemiya aramubaza tese bimeze gute iwacu ubuzima bumeze gute? Nehemiya aramubwira ati ubuzima bumeze nabi abantu batuye mu matongo nta wigeze yubaka. Mbese mutekerereza uko bimeze asanga abantu bari mu matongo Yerusalemu itakiri Yerusalemu nkuko yari imeze. Nuko agira ishyaka ry'igihugu cye asaba uruhushya umwami aragenda mu gihugu cye akoranya abantu buzuza inama ko bose bagiye guhaguruka bakubaka. Hanyuma rero nkuko twabyumvise mu ijambo ry'Imana hahagurutse abagabo batatu kubarwanya kugira ngo barwanye icyo gikorwa bagiye gukora. Iyo ubirebye dukurikije uko dusomye muri Bibiliya ntabwo aba bayisiraheli bari babangamiye abo bagabo batatu, ntabwo bari babasabye inkunga, ariko bo bahagurukira kubarwanya. Iki gikorwa cyo kubaka cyavunye abayisiraheli. Mu bisanzwe kubaka biravuna, ariko noneho cyarushijeho kubavuna cyane bitewe n'abo bantu babarwanyije, kuko barabarwanyije mu magambo. Babonye amagambo ntacyo babwiye bavuga bati tuzashyiraho n'ibikorwa tuzaza tubisenye, bituma abayisiraheli bamwe bagira ubwoba ntibabake babafashije kubaka. Bivuga ngo umurimo wagombaga kubakwa n'abantu benshi abubatsi babaye bake baragabanutse kubera ko abayisiraheli bamwe bagize ubwoba.
noneho ubwo ngubwo nanone bituma Nehemiya bavuga ati tugomba kubaka twitwaje n'intwaro bakaba bari kubaka ariko bafite intwaro iruhande rwabo kugira ngo niba batera birwanirire nanone biba ngombwa ko bashyiraho irondo bagiye ibihe kugira ngo bajye birarira ku manywa bakubaka nijoro bakirarira kandi bakubaka bafite intwaro umurimo urabaremerera kuburyo hariho n'ababivuze b'Abayahudi bavuga bati uyu murimo uratunaniye reba abantu bamwe bacitse intege ahasenyutse ni henshi bati turabona ubanza tutazabishobora ariko Nehemiya abatera umwete barubaka kugeza barangije umurimo uwo murimo rero warabaremereye atari kuvuga ngo kubaka bisanzwe biremereye n'ubundi biraremereye ariko uwabaremereye kurushaho kubera abantu babacaga intege mu by'ukuri abayisraheli bari bavuye mu ntambara baratewe n'igihugu cy'amahanga barabasahura barabiba barabica barabatwikira barabasengera bajyanwa bunyago nyuma y'imyaka myinshi basubiye iwabo barimo baragerageza kongera kwiyubaka barimo baragerageza kubyutsa umutwe barimo baragerageza kureba ukuntu babaho kandi buri muntu anyuze mu ntambara n'akantu gato karamubabaza aba yaragize ihungabana n'akantu gato karamugusha n'akantu gato karamuremerera aba bagabo bakagombye kubafasha kubaka bakavuga bati baturanyi bavandimwe dore mwahuye n'ingorane z'intambara mwihangane reka tubafashe kubaka cyangwa se bati ntitubafashije kubaka ariko tuzabagemurira cyangwa se reka tubatize tubahe amatafari tubongere amatafari tubafashe ibyo bintu byari kurushaho kunezeza abayisraheli ariko bo gusa bahagurukiye kubagusha kubaca intege ngo n'ibyo bari bagiye gukora babireke mu buzima bwacu rero natwe bijya bibaho dushingiye kuri iri jambo ry'Imana aho usanga abantu bagusha abandi aho usanga abantu baca intege abandi mu by'ukuri nta muntu n'umwe utarimo kubaka nta muntu n'umwe udafite ikintu ari kugerageza kubaka mu mwaka w'2022 sinzi ibyo wabayemo sinzi uko ubuzima bwakugoye ariko buri wese afite ibintu yanyuzemo atifuza gusubiramo afite ibyamugoye atifuza ko byakongera kumugora wenda n'ubukene ukavuga uti ngiye guhaguruka nisuganye uyu mwaka sinzagira ubukene nk'ubwo ushize wenda byaba ari ubushomeri ukavuga uti ngiye guhaguruka muri iyo bwabaga uyu mwaka wa 2023 sinzongere kugira ubushomeri mbese buri wese ari kubaka uri kubaka nanjye ndi kubaka rero iyo abantu baguciye intege twavuze ngo tube nk'ubuzima bwubaka abandi bituma na bya bindi wari ugiye kugeraho utakibigezeho bituma n'intege wari ufite na nkeya zirangira rwose mu by'ukuri hari igihe ubuzima bururira abantu atari uko ubuzima burura n'ubusanzwe ubuzima buragoye ariko biturutse ku bantu rero ijambo turimo dusangira uyu munsi nibyo kugira ngo muri uyu mwaka wa 2023 wese abafite intego z'ibyo ashaka kugeraho dushyiramo n'iyo ntego ngo tubeho ubuzima bwubaka abandi nunyura ku muntu aguye nimba ari utwo yari avuye guhaha tukanyanyagira umufashe kurunda umufashe kwegeranya nibwo Imana izatwishimira kandi natwe Imana izatwubaka tubeho ubuzima bwubaka abandi aho kubagusha mu by'ukuri dukurikije uko ubuzima bw'uno munsi bumeze buri wese afite ibyo arwana nabyo umuntu aba yicaye nk'unegetse ibintu bikeya ingorane ntoya yaterwa na mugenzi we ishobora guhita imugusha cyane mu by'ukuri rero abantu basenya abandi cyangwa se bagusha abandi mu nzira zitandukanye ariko aba bagabo babashenya ahanini mu magambo aserereza rero uyu munsi tugiye kuganira uburyo umuntu asenya undi mu magambo hari igihe umuntu asenya undi mu magambo yabigambiriye ariko hari n'usenya undi mu magambo atigeze abigambirira rero uno munsi turibanda cyane ku buryo umuntu asenya atabigambiriye mu by'ukuri umuntu asenye undi yabigambiriye ni bibi ariko nanone no kuba utabigambiriye ugasenya undi mu magambo utabigambiriye nabyo birushaho kuba bibi kubera ko hari ibintu bibaho umuntu akavuga ngo ni urwenya niganiriraga nikiniraga ni ukwivugira bya bintu tuvuga ngo nivugiraga niganiriraga kwari ugusetsa rwari urwenya birya hari igihe mu matwi y'ababyumva mu mutwe w'ababyumva mu mutima w'ababyumva bishobora kugira ikintu bihinduraho ugasanga umuntu bimuteye ikibazo kandi wowe wavuze ngo wiganiriraga kandi rero nanone kubera ko wabivuze uganira ukina ntuzigere umenya ko wakomerekeje umuntu
noneho rero ugasanga bijya bitugiraho ingaruka ugasanga umuntu atakivugana n'undi umuntu akavuga kanaka twapfuye iki ko atakimvugisha ko tutakigendana cyangwa se byaba ari no mu rugo ugasanga umugore avuga ati umugabo wanjye byagenze bite kuko ndubanza hari icyahindutse kandi mu by'ukuri nimba hari ikintu abagabo banga n'amagambo byabitwa n'uko udateka uwo munsi akaburara ariko ntumubwire amagambo menshi nta mugabo ukunda amagambo menshi hari igihe rero ushobora kumubwira amagambo akamubabaza umubano ugahinduka bitewe n'ibyo wavuze hari igihe nanone dusenya mu buryo butandukanye bikatugiraho ingaruka umuntu akajya yibaza ngo mana ngo kubera iki jyewe kubera iki nyuze muri ibi ariko ugasanga hari igihe umuntu aba yarabigizemo uruhare gusenya rero mu magambo utabigambiriye ni ibintu bikunze kubaho cyane hakabaho n'umuntu ubwe yisenya umuntu akivuga nabi agira ngo arimo araganira akavuga ngo mama se ko njye ndi urukara ndikagufi mfite utuguru duto ibintu nk'ibyo hakabaho n'ugusenya abandi ngo wagira ngo uriya we ntaba mu gihugu wagira ngo uriya we byamugendekeye gute ukavuga nabi umuntu ugira ngo urakina ugira ngo uraganira kandi mugenzi wawe bikaba byamubabaza bikamusenya hakabaho rero nubwo abantu basenya igihugu basenya amakampani bakorera mu magambo mbese kuvuga nabi gusenya ndi kuvuga no kuvuga nabi umuntu cyangwa se kuvuga nabi ikoranire usengamo kuvuga nabi umuntu musengana cyangwa se ubayobora mu masengesho ukabivuga ugira ngo urimo uraganira cyangwa urimo urakina kandi ari ibintu bisenya hariho n'amagambo nagiye numva nayumvise kenshi abantu bavuga ngo abakristo b'iki gihe barutwa n'abadasenga abandi bakavuga ngo baravuga ngo abakristo b'iki gihe barutwa n'abapagani ngo abanyamasengesho b'iki gihe barutwa n'abadasenga iyo mvugo narayumvise numva si nziza hariho n'abavuga ngo biriya bavuga ngo umwuka ngo roho mutagatifu ngo biriya ni igipindi ngo ni amagambo baba batubeshye mu by'ukuri bakristo bavandimwe hari igihe umuntu ashobora gusenya umurimo w'imana atabizi agira ngo arimo araganira kuko hari igihe umuntu nk'ibyo bivuga n'ubundi we yari yisanganiwe intege nke yararimo yibaza ngo mbireke mbikomeze yakumva ubivuze we ni umuntu w'umunyamasengesho ikibazo rero ibyo bintu bivugwa n'abasenga ntibivugwa n'abapagani akavuga ngo ko n'uriya bivuze nawe ari umunyamasengesho buriya koko arabizi cyangwa se ukaba uri umuntu wize bakavuga ati uriya arakomeye ijambo avuze riba ririmo ubwenge uwo muntu yenda yaba nawe yarayari mu ntege nke akavuga ati n'ubundi nibyo rata reka mbivemo n'ubundi sinumva n'abandi bavuga ko ibyo gusenga nta kamaro n'izindi nzira nyinshi byasenya umurimo w'imana mu nzira nyinshi zitandukanye ayo magambo bakristo bavandimwe ijambo ni ikintu gikomeye twaremwe n'ijambo imana yaravuze ngo ntihabeho ibyo ivuze bibaho bityo rero ijambo riha agaciro natwe turiha agaciro hariho interuro imwe yamfashije iyo nteruro nayizeho cyane iramfasha sinshobora kuyibagirwa ni interuro ivuga ngo ijambo ryose iyo risohotse rihita ritangira gukora ijambo ryose risohotse mu kanwa k'umuntu rihita ritangira gukora ribe ryiza ribe ribi rirakora noneho niho nibazaga nkavuga nti mbese iyo ijambo ribi risohotse mu kanwa kandi nta jambo ngo ripfa ubusa amagambo yose ahita atangira gukora ijambo ribi rikora iki ijambo ryiza iyo risohotse rirubaka rirakora umurimo wo kubaka ijambo ribi iyo risohotse rikora umurimo wo gusenya ijambo ryose upfa kuba urisohoye iyo ari ribi shitani irarifata ikarikoresha mu gusenya ryaba ari ryiza roho mutagatifu akarifata akarikoresha mu kubaka rero icyo kintu numvise kukimenya byahadufasha umuntu akavuga ngo mbese iri jambo uburiri bujye mu ruhe ruhande rirajya mu byubaka rirajya mu bisenya kuko ndatanga ingero nko kuri ibyo byo gusenya umurimo w'imana abantu babivuga bari kwiganira kandi ikibibatera ni uko haba hari umuntu w'umukristu uba utarabereye imbuto uba waritwaye nabi binyuranyije n'ubukristu noneho akamubabaza haba hari uwamukomerekeje w'umukristu ku rundi ruhande akaba hari umuntu utari umukristu waba waramugiriye neza ariko rero harimo kwibeshya ndavuga ibintu bitatu icya mbere umuntu abagereranyije ibintu bidahuye abagereranyije ibidakwiriye kugereranywa kubera ko ku ruhande rumwe rw'umuntu witwara neza akoresheje uwo muntu utoye mu mwiza ku ruhande rw'ubukristo utoye mu mubi tuzarebe nko mu marushanwa mpuzamahanga tuvuge ko ari irushanwa ribereye mu Bwongereza muri afurika muri kenya mu rwanda mu burundi bohereza ababaye aba mbere iwabo nimba ari ukwiruka mu maguru marato bakohereza ababaye aba mbere nimba ari umupira bakohereza ababaye aba mbere
na Argentina ikohereza ababaye aba mbere na Amerika ikohereza ababaye aba mbere. Abo rero iyo ari ababaye aba mbere ukabahuriza hamwe bakarushanwa. Noneho bikagaragara ko abantu bo muri Argentina bakunze gutwara ibikombe byo kwiruka n'amaguru. Aho ngaho wavuga uti abantu bo muri Argentina bakunze kugira ubuhanga bwo kwiruka kurusha Abanyafurika. Cyangwa se ukavuga uti Abanyaustralia bakunze kugira ubuhanga bwo koga mu mazi kuruta Abanyafurika cyangwa se kuruta abo mu kindi gihugu. Kubera iki bishingiye ko wafashe abantu bari mu rwego rw'ababaye aba mbere muri ibyo bihugu ukabahuza. No muri ibi by'ubukristu rero ntiwafata umukristu wabyononye ngo uvuge ngo abakristu bose barabyonona. Ntiwafata n'umuntu mwiza wakugiriye neza umwe ngo uhite uvuga ngo abadasenga bose ni beza. Ahubwo reka dufate abakristu babihagazemo neza. Dufate n'umuntu ufite indangagaciro z'umuntu abihagazemo neza tubagereranye. Iyo bahuriye ku murwayi nk'uko abajye mu mikino mpuzamahanga bahurira ku kibuga bari gukina, iyo bahuriye ku muntu urwaye umukristo aramusengera akanamufasha akamurwaza akamwihanganisha akamugemurira. Na wa wundi w'indangagaciro nziza aramusura akamugemurira akamwihanganisha. Numva ko umukristo we yarengejeho no kumusengera kandi burya amasengesho arakora. Bahurire ku mukene utazi Imana, wa muntu ufite indangagaciro nziza aramufasha mu bukene bwe akamuha icyo kurya. Umukristo nawe ubihagazemo neza aramufasha akamuha icyo kurya, yarangiza akamuhisha n'ijambo ry'Imana. Nta bukene bubi nko kutamenya Imana, kuko ubusanzwe umuntu ukennye umuha icyo kurya gusa nyine n'icyo kunywa abaho neza, ariko yapfa ntazabona Imana ntazabona ubugingo. Ariko umuhaye icyo kurya n'icyo kunywa warangiza ukamubwira n'Imana ukamwereka n'inzira yegera Imana, ubukijije ubuzima bwe bwo mu mubiri ukabukijije n'ubugingo bwe. None se tubivuze muri ubwo buryo wavuga yuko abadasenga baruta abasenga gute? Wavuga ko ubukristo bw'iki gihe ntacyo bumaze gute? Kandi ijambo ry'Imana riratambuka n'abakristo gufasha barafasha. Ahubwo twebwe dukunze gukoresha aya maso y'umubiri, ibintu twabonye ku maso y'umubiri tukumva ko nta bindi birenze iby'aya maso y'umubiri yabona bihari. Kandi urugamba turwana ntabwo ari urw'ibigaragarira amaso gusa. Rero icya mbere ni uko abantu baba bagereranyije ibidahuye. Icya kabiri ni uko muri uko kugereranya tudasobanukirwa ko abakristo bahishe n'abantu b'isi bahishe. Abakristo barahishe, Imana niyo ibahisha ku mpamvu yo kubarinda. N'abantu basanzwe abantu b'isi barahishe, isi irabahisha kugira ngo amayeri yabo atagaragara. Bityo rero twebwe ku maso yacu aya ngaya turebesha dushingira ku bigaragarira amaso ntitubasha kubona ikiri ukuri. Hari umugani Yesu yavuze yawutangiye neza aravuga ngo mbese mubyumva gute, mbese mubibona gute? Ndumva ari muri Matayo 21 uhereye ku murongo 28. Ni umugani w'umubyeyi wabwiye abana be babiri ngo bajye gukora mu mizabibu. Yabwiye umukuru ati mwana wanjye jya gukora mu mizabibu. Umwana mukuru aravuga ngo ntaho njya papa, ntaho njya, aranga. Abwira umuto ati mwana wanjye jya gukora mu mizabibu. Undi mwana aravuga ati ndagiye papa, ndajya gukora mu mizabibu. Ariko nyuma uwabyemeye ntiyagiyeyo, uwari wahakanye yisubiraho ajyayo. Yesu arabaza ngo mbese muri bo uwakoze ugushaka kwa se ninde? Barasubiza bati ni uwa mbere wari wahakanye hanyuma akajyayo. Bakristo bavandimwe, iryo jambo nk'iryo Yesu abagira ngo atwigishe. Tuvuge ko hari umuntu wari uhicaye icyo gihe, uwo mubyeyi abaza abana be, ari umushyitsi wahagendereye, akumva uwo muhungu mukuru ararahiye ati sinjyayo. Akumva umuto aremeye ako kanya ati ndagenda papa. Noneho uwo mushyitsi akitahira, icyo yatahanye ni uko wa muhungu mukuru atumvira asuzugura se, ni uko wa muhungu muto ari inyangamugayo ari umuntu mwiza. Ariko se byarangiye gute? Umutoya yarabisezeranye ariko ntiyabikora. Ariko urya utari wabisezeranyije ise, utari wabisezeranyije se yagize umutimanama umucira urubanza aremera arahindukira ajya gukora. Tuvuga ko rero uwo muntu ageze hanze, bimwe tuvuga ngo tuvuga amagambo ahesha abandi umugisha, ashobora kujya hanze akagenda avuga ati babahungu bo kwa kanaka, urya muhungu mukuru ati pu ntakigenda, na se yaramunaniye, ise yaramwinginze aranga ati ni ukumubona agenda gusa, yaba ari n'usenga bati ni ukumubona mu masengesho gusa, ntabwo yumvira se. Ariko kandi niwe wabikoze. Haba hari n'ahantu bagiye gutanga akazi bati pu uriya ntuzamuha akazi, nta kintu akora.
ugasanga umuhungu mukuru mu maso y'abantu bigaragaye ko ntacyo ashoboye ariko mu by'ukuri ari wowe wakoze ugushaka kwaza. Hariho n'indi nkuru numvise, umuntu yatumye abantu babiri ku isoko, yari afite ikintu yifuza ko amugurira ryari isoko rya kure. Ubwa mbere yabanje atuma umuntu usanzwe w'inshuti ye aramubwira ati uzangure iki kintu ujya ku isoko, agiye aribagirwa. Bucye atuma undi muntu w'umukristo ati uzangure iki kintu ugiye ku isoko, nawe aribagirwa. Ariko bahuye n'urya w'umuntu usanzwe utari umukristo, aravuga ati sinshobora kumubwira ko nibagiwe. Iki kintu yari agikeneye nimubwira ko nibagiwe, umubano wacu urahita uhagarara. Ndamubwira ko nasanze byashize. Aragenda amubwira ati inshuti yanjye urabizi ko ntakwibagirwa, sinatinyuka kutakugurira ibyo wantumye, nasanze byashize kare, ibintu wantumye nta byari bihari. Wa wundi umukristo waravuga ati ibintu byo kubeshya nabivuyemo kandi ni ukuri Imana ntibikunda. Ati ndamubwiza ukuri, akamubwira ati mbabarira naribagiwe. Uburyo wabeshye ngo yasanze byashize, ashobora gukomeza kugirana umubano mwiza n'urya wamutumye, ndetse ashobora no kumubona neza kurusha wa wundi wibagiwe. Kuko yavuga ati wowe w'umukristo rwose nagutumye ikintu kimbabaje uribagirwa, nta mwita ku byanyu gusa, ariko urya nawe wavuze ngo byashize, akagenda amuvuga neza nibe nawe nuko byashize ariko wari kungurira. Akaba yahera nk'aho avuga ati abadasenga bameze neza kurusha abasenga, ariko se mu by'ukuri ukuri aragufite? Niyo hari ibintu twahagazeho, hari igihe tutaba dufite ukuri kandi ari byo twahagazeho. Nko kuri uwo mugani wa mbere w'abahungu babiri na se, uwo muntu yashobora kugenda byamamaza avuga ati narabyiboneye, ntabwo ari inkuru mbarirano, uriya muhungu ntakigenda. Yezu yaravuze ngo niwe kuri konyine, Yezu niwe kuri, niwe nzira, niwe bugingo. Ariko ibindi byose niyo twaba dufite ibimenyetso dushobora kwibeshya. Bityo rero niho tuvuga ngo tubeho ubuzima bwubaka abandi, twirinde nyine kuba twavuga amagambo nk'ay'abariya bagabo tubonye mu gitabo cya Nehemiya, ukuntu bahagurukiye gusesereza Abayisiraheli kandi ntacyo babatwaye. Natwe rero hari igihe twagira amagambo asesereza abandi niyo dukeka ko tuzi ukuri, kuko nk'izo ngero ntanze bigaragara ko abo bantu bashobora kwibeshya. Ikindi cya gatatu mvuga ni uko hari igihe tujya gushaka imbuto ku mizabibu, ku ngano zitarera. Tujya gushaka imbuto ku ngano zitarera. Ingano iyo zikiri ntoya ukagenda ukahashaka imbuto ntazubona, kuko igihe kiba kitaragera. Yezu yaciye umugani we w'urumamfu mu ngano, aravuga ati umuntu yahinze ingano imbuto nziza, umwanzi abibura umamfu birakurana. Nibwo abahinzi bamubwiraga bati databuja urashaka ko tujya kuzirandura, tujya kurandura urumamfu mu ngano? Aravuga ati have have, mutavaho murandura n'ingano zanjye muri gushaka kurandura urumamfu. Yesu yashaka kubigisha iki? Yashaka kuvuga yuko abakristo bakiri batoya batarigishwa cyane, batarabimaramo iminsi, hamwe n'abatazi Imana hari igihe usanga basa. Kuko icyo gihe umuntu utarafatisha neza mu bukristu arashobora kukubeshya, arashobora kukwiba, cyangwa se arashobora kuvuga nabi, kugendera muri kamere, ugasanga n'abantu badasenga ariko bimeze. Ariko itandukanyirizo umwe aba ari gukura undi atari gukura, undi aba afite ibintu akurikiye undi ntabyo akurikiye muri ibyo bintu by'Imana. Niho rero Yezu yavuze burya singano nyangano yavugaga nitwe yabwiraga. Kuko hari igihe abantu duhagurukira kuvuga nyine imibereho y'abakristu kandi ugasanga dusebeje ubukristu bwose muri rusange, byagira no ku madini ho bigakabya, iri dini ntakigenda, ririya ntakigenda. Ariko mu by'ukuri turebeye ku maso gusa, kubigaragarira amaso, nk'uko nahoze mbivuga, uru rugendo rujya mu ijuru ibyarwo birenze aya maso y'inyuma, kuko ibyo turebesha amaso dushobora kwibeshya. Ni ukuvuga ngo umuntu arashobora gushaka imbuto kuri mugenzi we ntazibone, noneho agahita avuga ati ntakigenda, ni ukubona senga ntacyo amaze kubera ko atamwereye imbuto. Ariko ntabashe kubona ko akiri muto, akiri urugano rukiri rutoya. Hanyuma rero hariho ibintu abantu dukunze gukora, ugasanga umuntu arameze nka kurya Sawuli yari arimo arwanya Kristo, agira ngo ari gukora neza kugeza Kristo amubonekeye, amubwira ati Sawuli urandwanyiriza iki? Sawuli yari azi ko arimo akura urumamfu mu ngano, ariko kandi yari arimo yonona ingano. Natwe rero muri ayo magambo tuvuga asesereza, hari igihe uvuga ntakigenda, bariya barabeshya, baratubeshya ngo bararokotse, baratubeshya ngo barasenga, wamubona atega amaboko mu rusengero, abakristo b'ubu ntakigenda, abanyamasengesho b'ubu ntakigenda. Kubera iki? Wagiye gushaka ingano cyangwa se wagiye gushaka imbuto ku ngano zitarera,
ntiwazibona ariko ntiwabasha kugira amaso n'ubuhanga n'ubushishozi ngo ubone yuko zikiri ntoya ariko Yesu we yabwiye abantu burya nitwabwiraga ati have miserereza abantu banjye mwiga y'abakristo banjye mwibateshe umutwe mutavaho muwonona mukeka kari babi no kuvuga ngo nturandura urumamfu ukeka kuzura umamfu rwarirwo utaza kuvaho urandura na ningano mu bisanzwe urumamfu n'ingano birasa ushobora kwibeshya ko ari urumamfu kandi ari ingano nanone kandi mu mizi birasobekeranye ushobora kurandura urumamfu warubonye mukuru uzamura ukazamurana n'imizi y'urugano ingano hirya no hino zari zegererwa urumamfu nazo zigatembagara nazo zikuma kandi wari urandura urumamfu we rero yavuze ati nimurindire igihe cy'isaruro ubone Yesu kuko niyo warurandura n'ingano zikaranduka zose ziba zeze nta kibazo bivuga ngo ntabwo dufite ubushobozi bwo kumenya abana b'Imana baribo ababigenza neza abaribo n'abatabigenza neza turebeye kuri aya maso y'inyuma ni ukuvuga ngo mbese n'ubundi umuntu ahagaze mu murima w'ingano ashaka ingano zikiri ntoya we agashakaho umusaruro uwamubona ntiyamuseka akagenda zituka ziriya ngano nta kigenda kandi zikirimo uwabibona yamubwira ati wowe urashaka umusaruro ku ngano zitarera rero niho Yesu atubwira ati ayo magambo cyangwa se ubwo buryo bwo guserereza abantu cyangwa se bwo kugaya ibintu tubwihorere ahubwo dushaka amagambo yubaka afasha abantu niba mugenzi wawe yakosheje mushyire ku ruhande mubaze mubirangize cyangwa se ahubwo niba bikuyobeye musengere kandi ikibazo ni uko ari abakristo babivuga n'abakristo bavuga gutyo kandi nawe ubwo ugiye kumushakaho imbuto cyangwa se nanjye ugiye kumushakaho imbuto hari uwo umunsi utazibona hari igihe nawe uwo mukristo utamusangaho imbuto ariko ugasanga barabivuga kandi ejo bagakomeza kujya gusenga rero ibyo bintu simbivugiye guca imanza bavandimwe simbivugiye kugira ngo nce imanza ahubwo mbivugiye kugira ngo twihane twisubireho kuko dusenya umurimo w'Imana tutabize tugira ngo turimo turivugira ndibuka uyu muhanuzi Eliya hari igihe Yezebeli yaramwirukankanye yisha abahanuzi b'Imana bose Imana imubajije iti urakora iki hano Eliya aravuga ati Yezebeli yisha abahanuzi bose babishe nijye usigaye nanjye barangenza ngo banyishe ngo banyice nibwo rero Imana yamubwira ati ntiwibeshye hari abantu 70,000 nibikiye Imana yahishe aleluya batapfukamiye Bayali ariko Eliya muri icyo gihe yarebesheje amaso y'umubiri ntiyashoboye kumenya ko hari abantu 70,000 kuko barabatoraguye abahanuzi b'Imana bose barabica hasigara Eliya nawe kandi barimo bamushakisha ku bigaragarira amaso nta n'umwe wari usigaye ariko Imana iramubwira ngo hari 70,000 Imana yahishe niyo izi uko yabahishe bivuga ngo iyo turebesheje aya maso twakwibeshya ariko tupimye ibyo tuvuga niyo twaba twibeshye gutekereza aho byaza ariko dupimye ibyo tuvuga niyo twaba twibeshye nta kibazo kuko ntawe twaba twononeye nta rugano twaba twaranduye turwita urumamfu rero Imana idufashe tugambirire kubaka twubake bagenzi bacu aho unyuze wubaka abantu aho nanjye nyuze nubake bagenzi banjye kuko ubuzima buragoye twe kubukomeza kurushaho nk'abariya bantu bahemukiye abanyayisiraheli bamwe babivamo kubera ubwoba biturutse ku bantu hariho ijambo Nehemiya rero yavuze ajya gusoza yavuze ati twebwe turubaka Imana yacu izadushoboza twebwe abana b'Imana turubaka Imana izadushoboza ariko mwebwe murimo musenya nta ruhare muzajya mu Yerusalemu nta munani muzagera muri Yerusalemu nta n'urwibutso muzahagira natwe rero uyu munsi ijambo dutahana ni uko duhaguruka tukubaka bagenzi bacu tukubaka umurimo wa Kristo tutawusenye nubwo amadini yaba atandukanye iby'amadini Yesu we azabyikemurira noneho twaba twubatse bagenzi bacu ni ukuvuga ngo tuzagira umunani kuri Yeruzalemu tuzagira umunani mu ijuru tuzahagira n'urwibutso ariko nimba dusenya tugasenyana tukisenya tugasenya n'umurimo w'Imana nta ruhare tuzagira muri Yeruzalemu nta munani tuzahagira nta n'urwibutso tuzahagira ijambo ry'Imana uyu munsi rikubake wibuke ijambo iryo ari ryo ryose risohotse rihita ritangira gukora yari ribi rirasenya ryaba ryiza rikubaka Imana itugirire neza tugende tuzi abo turi bo Imana itwambike imbaraga twifurije umwaka mwiza wa 2023 turacyari mu ntangiriro uzabe umwaka wo kwiyubaka no kubaka abandi.